Mwiriwe ni mwarimu Albert nk'ibisanzwe kuri mwarimu Albert TV Official. Aka kantu ntikabacike ndagira ngo tukaganireho rwose kuko maze igihe kinini ngasuzuma ngasanga ni amakosa benshi basa nk'abasangiye. Aho ukabona umunyeshuri yicaye mu modoka yihutiye guhita akura amaferi yamo. Ibi bintu mubikura he? Iyo ukuye amaferi yamu imodoka itaka uba ugiye muri risike yo kuba wakwisanga ishobora no guporomoka kuko ntabwo feri y'ikirenge iba irimo gukora neza kuko buriya feri y'ikirenge ikora neza iyo imodoka irimo yaka. Rero bigenda bite? Buri icyaba cyiza ni uko niba winjiye mu modoka maze gukingura wicaye neza ukubiseho urugi kandi narwo urukinze neza ko hari n'abakubitaho byagiye ushuka ugasanga barukinze nabi ku buryo ashobora kugenda ukibona rukingukiye mu muhanda ukubiseho urugi neza rwose yewe unamanuye kano kantu ko kuboroka akangaka wambaye agasentire kandagira feri apana nanone bya bindi by'ababanza mburiyaje numara gukandagira feri ni haba harimo vitesi cyakoze wakandagira na mburiyaje ariko ushobora no gukandagira mburiyaje ukavanamo vitesi kumwe tuvuga ngo umuntu yazirikishije vitesi watse imodoka witonze niba imodoka itari imaze umwanya munini igenda ureke izamure w'akanya gato y'amavuta ishyuhe cyo bita gushyushya imodoka noneho nujya gutangiza urugendo rwawe ushyiremo vitensi ubwo urumva urabukandagira mburiyaje ushyiremo vitensi ukuremo feri yamu ugiye guhaguruka mbisubiremo by'ukuramo feri yamu ugiye guhagurutsa imodoka apana kwihutira guhita uyikuramo ukicira mu modoka nihubi kuko ibi ngibi hari abo bijya bibaho bakisanga imodoka y'isiporomoka igakubita nk'ikintu mu buryo bumutunguye kimwe na bya bindi byo kwinjiramo tukandagira mburiyaje iyi modoka twabonye yari izirikishijwe vitensi wenda ya mbere cyangwa rivansi harimo na feri yamu iyi modoka irahagaze neza rwose mu buryo bufite sekirite yinjiyemo ageze burya yahise akandagira mburiyaje iyo ukandagira mburiyaje ya vitensi bihindutse amazi byaba byiza rero wubahirije ibi navugaga kwicaramo ugakandagira feri wenda na mburiyaje niba harimo vitensi ntacyo ukatsa imodoka yawe wamara kwatsa imodoka yawe ukabona gukuramo feri yamu kuko iyo imodoka yamaze kwaka iriya feri y'ikirenge ikoresha amavuta amavuta batangiye gutembera neza pusa ku buryo nta kibazo yateza ndetse uzabyumve neza iyo ukandagiye feri iyo udemaye imodoka hari ukuntu wumva idohotse ukuntu kandi iyo ukandagiye feri imodoka itakuba wumva bwo feri imeze nk'igiti ni watsa rero uzabyumva ko hari akantu kadohotsemo burya nibwo ibitangiye gukora neza ni aka kantu rero nari ntekereje kubabwira abavandimwe banyeshuri beza nkunda n'abandi wenda bataragira ubumenyi buhambaye wenda bafite ibyangombwa ariko bashobora kuba bakwisanga bakora utudukosa rimwe na rimwe mutwitwararike ubundi ibintu bizajya bigenda neza gusa mbakangurira kwibuka gukora subscribe kuri mwarimu Albert TV Official kugira ngo tujye dusangira ubumenyi niba hari n'icyo udasobanukiwe ukagira amatsiko ukaba wamvugisha wanyandikira muri comment kuri YouTube wanyandikira ku mbuga nkoresha yaba Facebook yaba WhatsApp inimero ya telefone rero iba ari 0788745552 Airtel 0793 6633 11. Hasigaye mukomeze kugira umunsi mwiza.